turabaramukije tubaha ikaze mwebwe mwese mukurikirana Gospel TV. Nk'ibisanzwe ni umunyamakuru wanyu Ruremerwa Steven. Uyu munsi twabazaniye umutumirwa benshi muzi ni umustari, amaze kumenyekana cyane bitewe n'ibigwi afite muri kariyeri zitandukanye. Hari abamuzi kuri sente, kuri keyboard, mu biterane bikomeye. Hari n'abandi benshi bamuzi muri komedi, ni umukomediye mwiza tuzi kandi dukunda, umaze gususurutsa imitima ya benshi. Rero uyu munsi ari imbere yacu, singiye kuvuga izina rye kuko ni mukuru ari buze kutwibwira no kugira icyo asangije abakunzi ba Gospel TV. Ariko mbere ko dutangira rero, kuko bisanzwe umuco wacu w'abakristo, reka dutangire dusenga n'ubundi tumusabe kugira ngo iki kiganiro tugiye gutangira adushire mu maboko y'Imana. Sawa, murakoze. Data wera, urakoze kubw'umunsi mwiza uduhaye. Ushimwe kandi uhabwe icyubahiro kuba tugejeje kuri uyu munsi wa none. Turuhume ku mwuka w'abazima. Asandi kandi kuko twongeye guhura n'abavandimwe, utugirire neza, ubashe kutuba hafi ibyo tuganira, ibyo dukora aha hantu. Aba ari wowe ntaba ari twebwe, kuko byose tubishobozwa nawe uduha imbaraga. Reka mwamubane natwe, abazadukurikirana ibyo tugiye kuganira aha bizagira icyo bibafasha n'icyo bihindura. Urakoze kuko twumvishe mu izina ryawe tubisenze. Amen. Arakoze cyane kuri iri sengesho senze mwese mwaryumvise. Ariko mbere yo kutwibwira, birashoboka ko buriya ari abantu bakureba wenda hari badatekereza ko ubu ukandagira mu ikanisa. Ibyo bintu kuje mu ikanisa ho ni lazima, urumva? Ni ukuvuga ngo mu ikanisa ahubwo mporamo. Hari umunsi umwe twari mu giterane ahantu, noneho umudamu umwe arambona ndi gucuranga, ngo arangize ngo yongorera babo, ese ngo uriya muhungu ngo aza acuranga? Noneho ndaza kuko umuntu azasohoka ko yari yicaye ku ntebe zibanza gutya, ahita avuga ngo ayiwe, ahita ankurura ngo data we ngo uzi gucuranga? Ndavuga ati ngo nari nzi kuri igifu gusa. Urumva nyine byose tubibamo mbese. Ngayo nguko umuhungu wanyu uretse kuba ari muri komedi, hari abamutekerezaho byinshi, ni n'umukozi w'Imana twemera cyane. Rero utangira wibwira abakunzi ba Gospel TV, uvuga amazina yawe wenda hari kugira ngo n'abatakuzi babashe kumenya uwo turi kuganira nawe. Yes, amazina yanjye asanzwe ni Ndanyuzwe Lewis. Nkora umurimo wo gucuranga, urumva, na komedi. Ya, urumva, nuvuga ngo ndi umucekeshaji. Hari ibintu bimwe nza mbona, hari grand frère umwe yigeze kumbaza, none habona kuri liste gutya nyine bagenda batanga amafaranga nyine ahantu twari duhuriye kuri liste gutya, abona banditse ngo Lewis ngo comedian. Wahita nyandika ngo ese ngo kubera iki ngo batokwandika ngo irindi zina ngo bakandika ngo pianiste ngo cangwa irindi ngo ngo se bazara ukumva mbese yo kugira ngo nitwe igihe zina we ntago ari proud nazo nyine ngo yumve ko bimushimishije. Ariko kandi nje mba numva ndi fier yabyo, ahubwo yaba byari bikunze ngo noneho mube wa undi wa uri professional nyine. Urumva niyo mirimo ibiri nkora, ubundi buzima bundi busanzwe turacuruza amasharijeri na protector. Murazumva cyane ko ni umusore ushoboye ibintu byinshi, si comedy, si piano gusa yonyine, ndetse na protector n'amasharijeri abimereye nabi. Ariko uzise ari ikintu kimwe ukiraho, hari ikibazo cyabaye, nuvuga ngo nje nkunze gukorera mu mujyi, noneho wahakubitanira n'abanyamurenge agahita akubwira ati kane kuvuga ngo abanyamurenge bene wacu, reka mvuge iki, noneho mwahahurirayo wagahita yumva birasa n'ibimutunguye kumva ko ucuruza protector. Kandi bino bintu dukora nyine hari igihe babitekereza bakumva ko birimo ifaranga zirenze, ariko kandi zibamo, simbihakanye ifaranga zibamo kandi turi kuziga, ariko
nguvuga ngo nimba tubonye ko bishoboka ko twakora kandi kazi tukabona amandi mafaranga urugero yenda ducuruza ibyo bintu twobikora kuko sintekereza ko gutinywa ko abantu babona ko mpancuruza no kuba babona ko bamfungiye inzu ngo nuko ngo narinze bwa busitari bwanje kabona yenda ariho hari mu bwenge bukeye so nkuvuga ngo nubwo tubikora bino mukaba mwobona yenda twitwa ko hari izina dufite uko nkuko babitekereza ngo turaba basitari ariko ntago bibujije ko twokora imirimo ituzanye amafaranga kuko turi mu buzima bwa buri munsi turishura amazu turajya niyo mpamvu byose tugomba kubifitingamo mu gihe tubishoboye harimo ibitekerezo byiza ndetse n'inama umuntu ufite ubwenge yakumva yazishyira mu bikorwa zikazamugirira umumaro ubuzima ntabwo burangirira muri field imwe kuko benshi babitekereza rwose urakoze cyane kuri ibyo bitekerezo byiza kandi kuraje rwose uzirinde ko bagufungiraho inzu cyangwa se uhinduke igiseko wenda hari mu rwego rwo gusigasira izina ry'ubusitari ufite ariko riziri ifaranga ibyo byaba ari amakosa cyane rero tutarakomeza ucuranga he kugira ngo abantu nabyo babimenye uretse gucuranga platform ukoreraho yitwa gute kugira ngo n'abatayizi bazayisure wenda birashoboka aho ariko hari umuntu ukubonye ubwa mbere gucuranga ni ukuvuga ngo ncanga mu rusengero rwa Shama Powerful gusa ubu nyine kubera impamvu z'utuntu tumwe na tumwe nk'aho nyine ntari kuhacuranga hari ahantu gusa ndi gukora ikiraka ariko urumva ni nk'urwo rusengero navuga ko ndi umucuranzi warwo Shama Powerful hano Gidorayi hanyuma platform ubu nyine ndi gukoreraho yacu nshasha urumva abantu bamwe bagiye batumenya kuri Sekere nawe ariko ubu nyine mbese ntago nkiri umumemba wa Sekere nawe ni Lewis Professional ariko mu myandiko ni Lewis akarongo pi Lewis Professional ya so ni yo channel ubu nyine turi gukoreraho kandi turi mu kubategurira imizigo myinshi kabisa ni kaze cyane wowe utarakora subscribe kuri Lewis Professional uhawe ikaze cyane kugira ngo uze gukanda subscribe uzaje ukurikirana ibihangano by'umuvandimwe Lewis ndabizi ko uzasusuruka umererwe neza hanyuma tugarutse kuri field y'ubucuranzi dusangizaho amateka y'ubucuranzi byaje gute watangiye gute wamenye ryari ko iyo mpano ari yawe bakuduha amateka ndumva ko ushaka ko nyavuga kandi uyazi yose gusa mbere watanga ivuga ngo ntukene ngo kunyakira ngo bitewe n'izina mfite kandi rero ntazi na mfite imbere yawe kuko n'iyicano ndiho n'iy'abantu bakomeye kuko muri abasiniya muri aka kazi k'ubucuranzi nimwe twaje dusanga nimwe mwatwigishije so ndatekereza ko ari nk'uko bimeze ibyo gucuranga ni ukuvuga ngo uko mbitekereza nabitangiye 2019 ngeze hano muri Kenya ko nshogeye nahageze ariko before dore uyu mutumi ubwo mwama mwicaza ni nsoza mwamukomezanya nawe nogo noneho nkuvuga ngo 2019 yaba ngo ngaho ni nsoza turakomezanya nawe urumva ni ukuvuga ngo nageze hano 2019 nshoge natangiye kwiga piano ndiga abantu benshi bagiye banyigisha mwebwe ba Serije bangabo ibintu nkuko ndatekereza ko nshoge nabitangiye ariko mbere yaho nkiri uvira ni ukuvuga ngo niho natangiriye kwiga Saint Bukeye ariko sinabikomeza bitewe n'uko nyine nari ku ishuri so ngeze hano muri Kenya ni 2019 mpita nkomeza biragenda ndatekereza ko akazi natangiye kugakora twatwinjije 2020 nyine kuvuga ngo ndi umucuranzi w'urusengero biri official urusengero rwa mbere natangiriyeho ni urusengero rwo kwa pasiteri irahijya Habimana umukozi w'Imana
turamusuhuje aho ari ya urumva niho nahereye mbese ni ukuvuga ngo icyo gihe nahembwaga 3,000 ndakora ariko kabona nti duhaduzana baririmbye ariko kubera nyine umunwa wanje njewe nkagerageza kumwumvisha ko nta kibazo gihari abantu bakaba bumva bitewe n'uko ndi kubaganiriza nyine ariko kandi twagera mu buryo bw'imiririmbire twagera mu buryo bw'imicurangire nanje nabireba nkabona n'ukuri nti turi kumwe ibintu bikama bikwamiraho turagenda ngo buce abapasiteri baranyica zinamiraba barambwiye ati none uko bimeze uko bimeze inama yabyicayeho irabyiga kamati y'ikanisa uri umwana wacu mwiza cyane w'itorero kandi twakoranye neza ibintu nka bene ibyo baranshimagiza nyine ariko hari undi twabonye twakeneye ngo muzamukorana so wicara ku zuma n'uri gucuranga n'ababijeho urumva ndavuga ati kunone niko bazabirukana umuntu ntiwamwirukana ngo genda ya nuko mbese urumva standard nyine yo kuba nari kubacurangira byagaragaye ko iri hasi ndagenda noneho icyo gihe kabisa ndavuga ati ibintu bya piano wapi si byanje urakoze ko ndagira ngo byibuze twinjire ndipu tugende ijambo kuri indi kandi biri fani ariko kandi biranababaje biri fani ariko birababaje uburyo kandi yumve ko bishoboka okay hari n'uburyo waje kugusezerera ntibakubwire ngo rwose urananiwe aka kazi ntugashoboye sakawe bakabanza bakagushimagiza barana abakristu bagomba kukubwira bakakumvisha uburyo ko batagukura n'umutima barambwiye ati no uri umwana wacu kandi ugira ibyishimo arangareye ibyishimo n'imicurangira bihayuriye nkabura ariko bashaka kunyumvisha uburyo ki ndi umwana mwiza mbese ariko biza kurangira nyine ijambo rije mu buryo buriya direct ariko none si cumbaza mu buryo busobanutse iyo baririmbaga ugacuranga wumvaga ariko icanze ni ukuvuga ngo mu micurangire yanjye ikibazo cyabayeho ni ukuvuga ngo kuba no kwiga zino za major scale n'ibindi byose nyine kugenda niga n'ugerageje nyine nkakamenya ngo ndabifata bitewe n'umwete wanjye ariko ikibazo cyabaye no kugeza kuri uyu munota w'uyu munsi kikiza kikagaruka ikibazo cya contrete ngashyiramo bite nkaba ncuranga ku idaye noneho bite ikazigenda uko intoki zikaza zigenda nazo kwaza noneho ikintu cyagaza kinyica ni nk'igihe twahuye namwe mu biterane bakavuga ngo korari yacu nitambuke abapasiteri bose bahagaze abapasiteri mpancurangira bahagaze amabunama urumva ni ukuvuga ngo nkaza nkakongura nkaba ati nshiriramo biti noneho nacuranga nkaza nsigara mbahindukirana se nyine ukabona umuntu ntabwo akubwiye ngo mani kuracuranga nawe kuko ni ko wabona ushoboye ariko mbese biti nkubwira ngo ngendane na biti n'ubu nyine njye kuririmba n'uririmba ariko ikibazo ngira kontrete urumva ngira kontrete muri njyewe ni ukuvuga ngo ikintu kibaho ntazashobora ni ukugendera kuri biti urumva nicyo kibazo cyabayeho urakoze cyane wenda hari kuba atazi kontrete cyangwa se ofu biti ni uburyo umuririmbyi ashobora kuririmba ingoma ntijyane n'umuririmbyi kandi ku bacuranzi n'abaririmbyi bashobora kubyumva cyane ofu biti ni ikibazo kigora abantu benshi none bwana lewis
tutarava muri kariyeri y'ubucuranzi banku duha mpuru ya ha kamati baraza cyangwa se inama ya executive kanisa baricaye ati rwose uri umwana wacu tutakibazo dufitanye ariko uzuzuje kubyuma undi nawe acurange ibyo bintu byumva gute ya urumva nyine narabyakiriye ndavuga ati sawa ariko kandi nyine nk'umuntu ufite ubwenge nahise numva ko bansezereye icyumweru cyakurikiyeho nagiye gusenga nyine nk'umuntu udafite ahandi yerekeza ariko muzumvikanaga nagombye kuhashaka habaye habonetse nk'ahaje ariko icyumweru cyakurikiyeho narakomeje nsubira ku rusengero hari aho nasengeraga muri Jerusalemu n'ubundi niho ngisengera noneho turagenda ngo buce Alexi abanza gusezera hano hakujya kwa pasiteri Imani urabona noneho Alexi ngamari kubasezera ko ari igihe bigaze kubanza kuja kitengera noneho hahansize ndagenda hakora ndatekereza ni nk'amezi nk'ukwezi kumwe gucya ndanga nakundi twari gushize noneho ndakora ariko nanone ukabona ibintu bihaye fitting naje nkama mbibona ukamusanga amateri noneho habagaho umuririmbyi witwa Bizoza yaririmbaga mu Banyakenya yazaga mu mugoroba uzikoraga za mva mu rugo nasenze ngo Imana ifashe Bizoza ntaze nacuranga gucya na Shamo beat ngo reka gucuranga turaririmba gucya noneho nkabaze biragenda gute ndacuranga gute nta beat irimo birangora urumva nukuvuga ngo icyo gihe uwo mutipe nagaza nsenga nk'abati Bizoza yamfashe ntaze mu materaniro kuko ni umuntu wari uzi umuziki ariko abantu nyine twaririmbanaga urumva iyo korari ntabwo bagiraga ibintu birebire bo bumvaga uko nacuranze nyine ari uko kose uko bakwiza cyangwa kubi nkagaragazaga no kubinjiragamo chini ya mari nyine nkaguma nkabaganiriza kugira ngo batazanyirukana ariko nanone biranga bumvishe Alex yagarutse nawe kintu yankoreye yamaza hari igiterane yamaza arahasengera amaza kubita umugunga amani amavuga ngo uriya mwana mumurebe ni nidusoza amateraniro tuze kubonana Alex ashe kandi afashe akazi ariko bitewe n'uko twari tubanye neza nabo urumva byari ko bibagora kugira ngo bambwire ngo akazi kareke karashize noneho pasiteri Imani wenyine aje kunshakira akazi urumva aragenda nshakira akazi kwa pasiteri nde Rufora arambwira ati nubwo wagiye ariko nakubonera kandi kazi urumva ndagenda arahandangiye ndagiye kwa pasiteri Rufora ndatangiye akazi ndakora ariko tayari aho nanje mpaje ariko kera nanje mpanimva ko ngomba kuja ku yindi levo y'urusengero aho numvaga yenda nushaka akazi nko muri ririze aho kera nari ntangiye kwiyumva noneho ngeze kwa pasiteri Rufora biragenda hano ngo buce nja muri Jerusalemu mu rusengero ngaba mpasa senti uwo munsi Imana ikubitiramo ndacuranga igisirimba aho uwo munsi hari igiterane icyo gihe kwa pasiteri Mbana na Yoga noneho bakaba bari gushaka umucuranzi muri Shamu bahita bavuga ati twabonye ndanyuzwe ahacuranga muri Jerusalemu kandi yacuranze neza kabisa none nimuvugishe nimba bishoboka ko twamubona arampamaga ati kutuguhamagaye turi mu nama uri round speaker kurabyumva gute kera aho nari konganira mpanigijwe umucuranzi wawe uhamagarwa abantu bari muri kamati y'ikanisa ndavuga ati kweri none barambaza mbabwira aho nkorera icyo gihe noneho umushahara wari wazamutse nako mpe mugabo bitandatu noneho ngo nda kandi bagaze abansezera nkamubwira ba sister bose tukajamubwira
kuko ba sister abantu banje cyane nige nageze hano muri Kenya nabanje gukora izamu urumva nakoze izamu z'umweru bitatu noneho riranje barananyiruka n'abatampembe ico gihe ngikora iyo zamu baga reka kugira bagazagira ibihe ni batanu magazagira ibihe bakampamagara kandi bose bari mu Rwanda none umwe agahamagara tuvuge guhera saa yine saa tanu urumva tukaganira tukageza saa sita undi nawe agakomeza saa saba undi nawe tukaza gukesha urumva ruvuga ngo ikintu cyose nyine nakoraga numvaga ko ngomba kubabwira noneho bansezera nkabwira ati banyiruka ngwihangane data uzobona ariko abantu bazavuga ibyo amarozi ubona ko ntabihuru bari baragutayeho ibintu byo kwirukanwa mu tuzi si ikibazo cy'uburozi ni ikibazo cy'ubumenyi bukeya none se n'umwizamu nawe waba ubumenyi buke mwizamu nagiraga ubwoba none twakoraga risambu urumva none bagahita kugira ngo tereka intebe ya plastiki hari ahanze nicuge nayo ingera hano muri Kenya none urumva icyo gihe abantu bagashira mu muhanda kabisa hakazasigara ntanyuzeho umuntu umwe hagakurikiraho nk'inyabo nibuka rya jambo ryo muri biriya rivuga ngo hanze hazabaho imbwa n'abarozi ndavuga ati ni jeho sigaranye nazo none urumva iyo plot twakoreragaho ni kampani umujama wari warahanjanye ni uvuga ngo yagaza nukorera kuri uyu muryango uwo gakorera nkira kuri uriya muhanda undi nkiriya twakoraga turi abanyamurenge batatu noneho icyo gihe nje namara kubona nka saa tanu abantu bose bamaze kwinjira mu gipangu ariko urumva icyo gipangu cyari kibamo abantu b'abakire bo buri mwanya wabonaga baraje barinjiye n'amamodoka abandi bagasohoka saa sita saa saba bugaca ari ibyo bintu barimo noneho njewe icyo gihe nko mu saa tanu saa sita nkama ninjira ahantu gutya nkahano urabona nka munsi gutya y'amayesikari ngahita nkubitamo ibikoti nkama njyamo aho nkama nsinzira noneho ba superviseri bagaza baza mu ijoro mu masaha sita agakuza kureba uko akazi gahagaze bagakomanga igipango pe noneho bo bagiraga ubundi buryo bakingura ibipango se byabo akamaza ngo wamuka umuza kazuka urumva babikoze inshuro zitatu rero nta munsi bigeze baza ngo basange ndi maso barambwira ngo ningende ngo ntabusanga ubwo nshya ndabona ati mvuga neza ko nari abanyagihugu nabo turi rwose nta kibazo twagiranye ibyangombwa byawe ntibiri kugaragara ndabwira ati iyo mubivuga mukarasura n'icyo gihe mpamudoga araza aza kuvuga aravuga ati ngo ndanyuzwe umwana w'ejo bundi ngo aje mu izamu ngo naje ngo navuze ngo ndarimukuramo ngo mujane uko gaturicaye mu nzu twese noneho ganjewe nkavuga ati nta kibazo reka byibura turangiza ukwezi ariko mu mutima tikomeza urumva ngo ku izamu ako kandi k'ubwoba ndakagira ngira ubwoba hari rekodi nigeze gutanga abantu baguma gutanga ariko kuri hano kuri so urumva rero ku izamu n'ubwo buryo banyirukanye naho mu kazi ko gucuranga bagendaga banyirukana bitewe nyine n'ubumenyi ukuntu buhagaze n'ubumenyi buke icyo gihe galex nkamare kuza baranyirukanye kandi ngiye kwa muzeru foru ngo mpaje naho ndakoze kandi n'icyo gihe bampamaga hano muri shama ndavuga ati aho ni sawa sinzi abantu bahagaze bambwira kandi ati ngo hano ngo hari ngo abantuza ngo ndetse n'igihe kwanza wibuke ko igihe bagiye kuja kunyirukana hariya nabanje kubikuzanamo ntibuka ko nawe wabwiye nk'akamati y'abacuranzi mumburanire nagatababwira na ariko hari ibintu umuntu azatekereza rimwe na rimwe ndaguposite happy birthday chan boss isabukuru nziza urumva urumva ngo icyo gihe muri buka ko nagaza mbibazana noneho icyo gihe ndahava njaga muri shamba ariko muri shamba naho mpasanga abaririmbyi bashoboye kabisa abaririmbyi bashoboye naza nkozaho ibintu ndibiruwe ariko hakaba harimo abagabo n'abagabo bari siriyasi baravuga ati umucuranzi uko bimeze kose mu mugumane
azobitora bizaba bimeze neza bimeze nabi mwihangane noneho bakabwira iyo hije noneho bakabwirira iyo hije noneho nanje twahura muri practice kagati nubwo nabyishe ntimugire kibazo ntimugire kibazo ibintu ko biraza noneho ndarara kuri sente so urumva ico gende nase ntangira kuguzana twara piano mu rugo ngwana nabyo kandi nagaza numva gahinda kabyo so ndatekereza ko ico giye muri shama nico giye nase ngerageza kabisa ngwana nabyo mbese nk'ibintu byibanze bikenewe mu materaniro nsa nubimenye gukurikirana indirimbo gufata code mbese urumva ico giye cha off beat echo ntago mwagaza mureba ngo mumenye ngo gukurikirana indirimbo zo ntibyari birimo ahubwo niyo yona gufata ibyafashe akajana amaboko yakajana na beat so urumva ubu nyine beat irasa niyaje mu gakeye kugeza ubu nyine ntiraza neza urumva noneho ejo ndi hari umugabo wambwiye yaragiye kumpemba ngarangiza arambwira ngo no ngo hano mu muhana ngo ni nk'abatangiye kugira amanota make ngo ntituramenye ngo nimbaga ngo uhaye ngo agaciro cyane ngo bino bintu ngo bya senti ngo akazi ka senti ngo nimba uhaye agaciro ngo bino byawe ngo ariko ngo dukeneye ko byose ubikora ngo ariko ngo ushiremo imbaraga zose ubikore ariko akaba urumva ko mfite izina ribi hano mu muhana so baka oh kubica biriya n'imana kandi njyari uko nzambaganiriza ku ruhande nkabwira ati ndaje mu gitaramo akacuranze nabo ni abarozi yewe umucuranzi akamagana akavuga ngo ndaza muri kiriya gitaramo none runaka mugerageze mu mwicaze mu mbagurutse kandi wawe ucuranga neza bibaho so urumva rero ni nk'uko byageze muri shama niho namenyeye ibintu byose so kuri ubu nyine novuga ngo hari utwo nzi tudogo ni ukuvuga ngo ni muri shama ni nk'ayo makuru y'umuziki uko ahagaze Lewis profession kuba atazi cano ye nuko yitwa rwose mu kande ku nzogera niko bazavuga harya mu kinyarwanda subscribe n'inzogera ariyo notification so urakoze ku mateka dusangije ariko tutarayavaho igihe wacuranze ntibigende neza hatagize ugutonganya ariko ubwawe arebe ukabona byanze kabisa wakaza utaha ukumva umeze ute sasa ni ukuri novuga ko kuriya abacuranzi mu buzima bwo mwikanitse ni nk'aho baba mu bundi buzima njyewe icyo gihe nagaze nshya mu materaniro yose kumva nkagenda niteguye gukwazika noneho hoza undi mucuranzi ngakwazika iyo bataje abaririzi barabaho bakubwira ngo reka senti ngwino turamye uri umunyakazi urumva nagazaza nkayibwira jaka akambwira ati wowe naje nagaze hano bakangwa ngo nshyire mu disketi cyo si ikibazo komeza urumva ariko nkumva urabona aho babwira umuntu waje gucuranga niko kazi kakuzanye ngo ngwino turamye ureke senti nagaza ntaha nkumva kabisa ibintu byo gucuranga ndabiretse urumva ariko bino bintu byo gucuranga urabona kwako ntibaduhataga bakatubwira ngo muje kwiga ku ishuri twagenda igihe udakeneye n'igihe ubikeneye kubera ko babikubwiye senti si ikintu wo guhatira ngo wige uretse kuba wenyine gusaba umutima wawe ugikeneye kuko ni ikintu kigoye noneho byagera n'ahantu uje guhagarara mu bantu bakubwira ngo icara ngo ucuranze neza ngo ariko nibagufashe nko mu giterane ngo uyu mucuranze ngo wari ucuranze neza ngo ariko Steven nahaguruka kwakire samuyikagahoro gahoro abantu bagakure cyangwa ukabona abantu barabyinye bakabyina ukabona umuyumba afashe mikorofone noneho ngo sinza nkunda abantu bica igitaramo ajereza ngo bacuranze ni gute byagenze wahaguruka Steven uri kuri senti ukamwiga zo urumva nyine wumva uzumva nyine birakuriye ahantu ukumva kabisa wabivamo ariko kandi byagera kubera ko ari ikintu ukunze niko nabivuze bikarangira none usubiye yuko agenda ukagwana nabyo none se bwana Lewis
harubwo wigeze wumva ugize nk'agahinda ukumva uriyanze wenda hari bikaba byagera wumva n'ibiryo wumva byo kunanira muri kariyeri y'ubucuranzi yo ndatekereza ko ntagiye byagize bigenda gutya ariko nyina gazambabara nagazambabara ahubwo mu bindi bino bindi byacu niho numvishe nyine ndababaye kabisa ndavuga ati kweri ndababaye ariko za piano zo ntagazambabara hariye nagazangenda no mu muhanda nkaza nibwira ngo wenda sinzabona n'umugore akuze ku kwicazi kandi sarimo abako no ndawumiwe wagaza wihe ibisubizo biva nkaniriye no ibaze ukuracuranga nko mu rusengero wavuga ati yenda hari umukobwa wakunze wona atere tukazashaka bakakwicaza uzamvuga ati urari umukobwa niyo numubwira avuga ati ntunazi gucuranga pole sana muvandimwe mbwira umunsi utazibagirwa mu mateka yawe yo gucuranga umunsi wagushotse shoke urayumva wenda hari uzuvuga ati indi minsi umuntu yapfa kwibagirwa ariko uyuwo sinzawibagirwa muri kariyeri yanjye y'ubucuranzi wenda hari uwo munsi watashe kabisa wumva ibintu isi ya bazavuga gute isi yakuguyeho noneho hari umunsi ngabo yigeze kunkorera akantu sinza nibuka nimba nawe wari urimo na Jacques nimba nandi kuko hari giterane ico gihe hari abantu benshi noneho tukaba twinjira ngo tukamenya ati mani waretse tugacuranga waretse ngacuranga waretse nkavuza waretse nkavuza kuko nyine hari ikintu cyo kugurwa mu kugira ngo nimba uyahagiraho cyanaje ni nkaje ndabikora ko noneho uwo munsi nkama numva kabisa nyihagazeho no yikubita ngabare ngabona ko aragize ahita mbwira ngo haguruka ucurange ukumura abacuranze nkabona ngo ngabe ipanze hari ndahaguruka noneho icyo yakaza cy'amakindenga ntarakora kuri senti ngabare nkoze baravuga ngo ucurange kwa kundi umuyumba batera komanteri noneho atanarebye n'umuntu ucuranze uriho ngo ucurange kubisemo biti ni ukuri naza mfata kode ntijane kujya gusanga bamuhagarika ngo haguruka ucuranga gabo haguruka n'umyenza mbitekera hase ndi umusazi unaniwe ntazi ariko ikintu ako urumva icyo gihe kabisa harimo abantu benshi icyo gihe ntaha mvuze ngo kabisa undi munsi wa kabiri ni umunsi twaje hano muri Rilize shiramo bite ndacuranga ncuranze abantu baranezerwa urumva abantu banezerewe icyo gihe hari harimo Jacques Bihozagara urabo muri Upendo arahaguruka abaririmbyi bako baririmbisha ariko baririmbisha garagaje amatrezor uraherutse gushaka ahagurutsa Jacques atiririmba gutya Jacques garahagurutse atangiye gakurimba kandi Jacques ni umusitari mu buririmbyi noneho Jacques ngo atangire kuririmba nafata kode bitibirwe bijana ndavuga reka noneho kuko iyo nshizemo bite yagazizana na akompanyema bakagendera muri iyo rizi naho gakumbe gushiramo bite nicyo kibazo nishizemo no Jacques wa uririmba akampindukirana abacuranzi bakanyora abandiri bakandeba none ndabati woyivaho nkama mpagara gusa ariko Jacques ambere umwana mwiza arambwa ati ntiyambwe ngo yikuremo we yahise afatamo agapoze yinjirana n'ukuntu nagiye iwe kuko njewe sinari mfite ubwenge bwo kuba noyikuramo kandi sitabwe nari mfite bwo kumva ko nagiye off beat kuko uyumva n'uwabyumvishe nyine n'ufite ubwenge bwo kumenya ibyo ari byo yakoze naho njewe
kumenya ko nagiye off sinari mbizi kumenya ngo ndimo sinari mbizi none hi warabyumva ko na kandi namashiramo gusa hari ko nzuzo nashiramo gucya beat ukamusa nka u prince gisirimba w'limba slow arabanza arahagarara afata bi areba kungira ngo kupa kuko nawe ni nka yari yareje le voyage icyo gihe nacyo nta nagana na mankunda ngo ngende nta muntu twatuvuga no uzikuza wicara ukazamwira ngo ikarisa ryose ni wowe rihari reba mani ukegera iwanyu ukamwereka amafoto icyo yakikakurenga ako nari gusanga ni ibintu bisanzwe kuba bo kwicaza mu rusengero nta birenze birimo kuba wocuranga neza ukarusha bo mwicaranya aho ngaho ni umunsi imana yagupashamo ni ibintu bisanzwe hari ukuntu umuntu azaza mu materaniro yabona afatishije abayombe ukazusa nkaho kera abandi bacuranze bicaye ubagize ize ariko ni ibintu bisanzwe kuko nta mucuranzi wikwa ko ari umucuranzi woshira arangwa acuranga igisirimba uretse kuba abantu yenda batari mu kuraga abacuranzi muzakorana n'abantu n'abari mu mwuka ucurangira abantu ukabona wavugije kabisa ariko kubera ko nta gahunda barimo ya Yesu ukabona ntibyabifata so nyine nabonaga ni ibintu bisanzwe kabisa urakoze cyane bwana Lewis kandi pole cyane kubwizo changamoto wagihura nazo kubacuranga bo barabyumva cyane abamo guhabwa gatebe ukicazwa abandi bagakora uraho gusito mbikundira nuko igihe cyo guhembwa kigara aya ukayabona wenda ikibazo kiri mu bya nyuma nakubaza niki kintu kikunezeza cyane niki ciza wumva kubura umucuranzi ni ciza cyabyo niki okay mbere hari gihe twabikoraga sinzi nimba novuga ari nk'ubwana nimba ari ukutabimenya wakazumva ari nk'ubustari ukumva n'ucuranga amateraniro abantu bose barakwemera ukumva nyirugiye kubikora usa n'uwawemeza abantu ariko iyo ndi gucuranga nkabona abantu bafashijwe ku gatuti nkabona abantu barafashijwe niyo njewe ntoba ndi mu mwuka w'imana ariko nzangenda nkavata imana ushimwe ko nakoze ikintu mu materaniro yabera bakakunezererwa nawe ukamenya ko hari icyakozwe byonyine niyo ntekereje nkatekereza kuza urugendo ruja mu ijuru nzamubwira ati ahari kuba nuba naracurangiye umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri abantu bagafashwa bakumva imana binyuze muko nacuranze icyo cyonye nkumva kiranshimishije imana kuba igifite ahantu ko nacurangiye abantu bakagira so ni ibintu bizabinezeza kuko sindi kuri level kwa ngondo umuyumbe ngo wa undi ngo usenga byatari ngo ndo umuntu ngo umunyamase ako ndo ngimana ati byonyine kuba ncurangira abantu bakafashwa mba numva ndi fieri yazo nyine nkavuga ati ni ikintu imana nayo inziho naje mvuga ati no kwirata kuko ndacuranga amateraniro yabera hari umusanzu naje ngira mu by'Imana ni nkaho nzanumva kabisa binezereza gira umuntu umwe cyangwa se babiri batatu ushimira mu bagufasha ukuboko muri kariyeri yawe y'ubucuranzi ashobora kuba umuririmbyi ashobora kuba umupasiteri ashobora kuba umucuranzi mugenzi wawe wenda hari binabaye byiza watubwira n'umumaro yakugiriye cyane wenda ibyo byo nabyo ni byiza kubimushimira umuntu nk'uwo okay nta muntu ntoshimira mu bo twagiye dukorana bose kuko urumva no kuvuga ngo amakanisa yose nagiye ncurangamo bagiye banyihanganira uko nari nshoboye so urumva bari ari abamama bagaze bumva ko byapfuye ari abantu bose barihanganye so nuvuga ati nta muntu washimye noneho akarusho abacuranzi mwebwe mwese hano bagidurayi mwaramfashije kandi noneho hari igihe nawe wagaze umbwira ukanga ati nanje kino kibazo cya offbeat narakigiraga ariko ihangane ikomere so urumva kandi reka nkubwire turuzi gutya tuvuge n'urugero utanga igikorwa kiremereye wowe Steven nkubonye umbonye nkaza nkabwira ati mani ibintu watangiye komeza bizagenda neza niyo na wowe wabona biragoye ariko kugi ijambo ryiza riza ryubaka so hari ukuntu umuntu azavuga akavuga ngo bira ngo runaka ngo yatangiye ngo ntagaza ruhabigera urumva wowe ukagira ngo wenda wapfuye kuvuga
ariko kuri hari ikintu ubusenye muri wa muntu kurutuko aho ngo kandi bibiri ravango ikibitu gitsindishe icize bivuga ngo nimba ahugira ngo uvuge ijambo ribi kuri mugenzi wawe cyangwa sahugira ngo utange uwo musanzu muri ubwo buryo kuko si faranga si itanga ijambo ryiza riragufasha so bivuga ngo abantu bage bamfashe ni benshi kunyerekera curanga gucya nza nibuka hari ge Jacques itwari mwa muri kuri mfite senti arambira abashamo bite ya zuru iyo ndirimbo nza nibuka hari ndirimbo ya ntuzi sohotse nari nagiye kubabwira ngo banyereke nagaza njana agasenti ngo muje kunyereka bite indirimbo ya James na Daniel inyuma ya nano icyo gihe tugera ahantu ho gucuranga 7 Jacques arambira ati wowe curanga uko ukore injano ucuranga ukibaze mu hano muri uko kwinjye ugire uje birananira aho hari abatransfer ngo suko ibintu bishowe wala nyina haro meze urumva ba mwage mumfasha mutunzi kwinshi ariko hano umuntu hari umuntu nshimira by'umwihariko urumva kizazamura amasaha menshi cyo hari umuntu nshimira twakoranye igihe kirekire Sekretari Munyabungo munubango muri arusengero rwa Shamba Munyabungo twagaza dukorana nawe ndi gucuranga igisirimba we uko bizaba bimeze kose akagisirimba kandi nkabibona ko adahabishima ko bimeze neza ariko none akambwe kisubiramo curanguko hakaba kuko ni ushinzwe nk'ibintu by'abarinzi aranyira akamenya ngo ni gute situation zihagaze abarinzi bakazana ama report ibiki n'ibiki none nanje bikagera njenja kurega urumva kamugira ko abarinzi basaze ngo kandi ngo bazanyirukanisha ngo niko bavuze kambwe atize urumusaze nta nkeretse uvuze wenyine ngo uragiye cyangwa tugiye ahandi mu bindi bihugu nta muntu ufite kugukura muri no rusengero utekane ucurange ntugire ikibazo byavaho ngaho akabwira abarinzi kagira ati mwebwe VIP zanye mwitonde ibintu bizocamo so kandi aho byari bigeze nyine twari kuri level abaririmbyi twumvana mu mbese munyabungo yanyubatsemo akantu kabisa arambwira ati utekane nibakubwira nabi wumve ko ari abantu wewe urebe ukuntu bisimplify ukomeze gahunda ariko igitekerezo kumva ko uzova ahangaha wowe utuze relaxing ugume hamwe umutima w'impagarara ushire so ako kantu karanyubaka kabisa ni umuntu w'umugabo twarabanye mu bintu byinshi n'abandi bose munyabungo hamwe n'abandi benshi cyane bakugiriye neza turamushimiye nka Gospel TV icyo gikorwa n'icy'abagabo n'icy'indashikirwa uriya mu buzima bwa muntu buri muntu wese akenera umukomeza mu bibazo umubwira ati komera ubuzima saha burangirira rwose wakoze umurimo ukomeye mubyeyi abakuzi n'abatakuzi rwose bumve ko icyo gikorwa ari cy'indashikirwa ikindi kandi nizere ko ibintu bishobora gusa nkaho bisekeje mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ariko abari misomo rivuga ngo ntugacike intege ku murimo watangiye nubwo byatinda kuza ariko amaherezo birakunda kandi bikaba byiza ikindi kandi rishobora kubikosa rikomeye cyane kuva mu bintu wibwira ko abantu batagukeneye ariko nyamara wabikomerejemo byakomeza bikagutunga ndatekereza ko muri iyo minsi yose washoboraga kwishura renti ukabasha kubona icyo kurya kandi abantu batakwishimiye so never give up ntugacike intege muvandimwe wowe uri mu bihe bikomeye nk'ibyo ngibyo jihora wizeye imana kandi utegereze ko impinduka zizaba bivuye mu ruhare rwawe cyangwa se no mu gushaka kw'imana erega buriya nta kintu kiba igihe cyacu kitaragera ya ubu rero ntugiri Lewis umucuranzi gusa uri Lewis comedian akubucuruzi bwa protector n'amacharger tube tubishize ku ruhande ariko nako nakazi keza gatunze abagabo bagendera mu modoka ahenze n'indege umunsi kuwundi phone accessories nti tuzivuzeho ariko nakazi kadasebeje watangiye ubivugaho uwaguseka wese natwe turamusetse ubivuza gute rero kuba
uri umucuranzi n'umukomedie ubona bitara kucafurije izina. Okay, uko bimeze ntekereza biterwa na analyse za buri wese uko wabitekereza, ariko mba mbona nta kintu na kimwe byishye kuko gucuranga buriya kuba no vuga ngo ndumukomeje yenda tuzite ngo gusetsa abantu ngo gusetsa abantu sintekereza ko hari aho byishye ku buryo bwo mu mwuka bwanje, kuko njewe ibyo byose biragera urumva bikagira umwanya wabyo, kandi ikintu kuri akintu cyose kitari mu Imana ticoro wagitera imbere. Bino bintu dukora si ukuroga, si ukugira gute. Ndatekereza ko nzano baza abantu n'abarozi ngo bazabiyambaza Imana. Bino bintu byacu dukora hari ahantu twageraga bigasaba ko twiyiriza kugira ngo kuko tuvuge n'urugero ugiye gutambuka imbere y'abagabo 100 abasore n'inkumi n'abagore bafite ubwenge bakurusha ubwenge ngo ugiye ngo gufata speech hariya imbere yabo ngo basetse. So ni ibintu bigoye bikanasaba ko umuntu anabisengera Imana ikaguha n'igikundiro mu bantu, kuko hari igihe ushaka gutambuka hari ufite n'ibyo ushaka kuvuga ariko bikanga bitewe n'uko nyine hatari mu bintu by'ubumana. So nuvuga ngo ibi bintu tukora ntaho bitaniye no kuvuga ngo ntaho bihuriye no kuvuga ngo yenda ngo dutaye ubuzima bwo mu mwuka tukoramuka tukaba bagito bitewe kuko twobaba n'ubuzima busanzwe ntidusenye kuko bikwiye, ariko bintu biratandukanye twobasetsa kandi tugakomeza n'ubuzima bwo mu mwuka tukaba abanyamwuka. So ntahantu mba numva ko bihuriye no kuvuga ngo yenda biracafuze izina ry'ubucuranzi kuko ntaka ibintu bikoraho. Ibintu dukorera kuri mutandatu tukabibaha mukabireba mu maskrini n'abana wayumva kuko ari ikintu kiremereye cyane kukivuga kujyana kukibona cyangwa se ngo kugihuza n'ubucuranzi. So kuri urwo ruhande numva ko ntakibazo. Ubivuze neza muvandimwe, bivana na analyse z'umuntu, ariko ibintu mukora ni ibintu birebwa n'ingeri zose, abana, ababyeyi, abakuru n'abato babasha kubireba. Byumvikane ko ari ntacaha kirimo. Reka tukusabe kugira kuraje kandi tugana ku musozo w'iki kiganiro, wenda hari bitewe n'uko abantu babyifuza ndetse natwe ubwacu turumva tuzagusaba kugaruka ukazatuganiriza noneho kuri kariyeri ya comedy. Ese wambwira igihe umaze mu bintu bya comedy? Urumva nuvuga ngo ni imyaka ingahe ubwira? Twatangiye 2020, so ubu nyine ndatekereza ko ni imyaka ni 2021 gucya aho ngaho. Urumva urabara ni imyaka 4-5. Urumva nabwo n'ubundi buzima tutotangira ubu nyine ngo tubumare, ariko rwose twemerere ko uzagaruka tukabuganiraho. Asande cyane yabyemeye. So kuraje, turagushimiye kuba wemeye kutwitaba kugira ngo uze kuganiriza cyangwa se kuganira natwe kuri Gospel TV. Uhabwe umugisha n'Imana, kandi ndatekereza ko ibyo tuganiriye hano arabo bizashimisha, abanezezwa no kukubona, abanezezwa no kumva amagambo uvuga, ndetse hari n'amasomo bazakura muri experience wadusangije y'ubuzima bw'ubucuranzi ndetse n'icurico muri sosiyete yacu. Rero wakoze cyane, reka tugushimire. Namwe abadukurikirana kuri Gospel TV, abatarakora subscribe, mukore subscribe, mukande kuri notification kugira ngo igihe cyose uploads zacu zazigara kuri channel mubashe kubona activities ziri kubera kuri channel yacu. Ababishoboye musharinge ibiganiro byacu ndetse n'ibindi byose dukorera kuri Gospel TV kugira ngo bibashe kugera ku bantu bose. Hanyuma turasoje ikiganiro cyacu Lewis. Kiwabwira abantu dusoza
muri kiganiro. Yes, nukubashimira kabisa kandi tubasaba kutushigikira mu buryo bwose. Kandi subscribe kuri Gospel TV no kuri Lewis P, Lewis Profession. Ariko ndashaka kuvuga rino jambo hari amakuru umuntu agenda yumva nubwo yenda tutabikozeho cyane kuri buno buzima bwa kariyeri ya comedy ariko rero mutatu zobivuga ariko kuba akongeze kuri kamera reka mbivuge mbere na kugenda kuvuga ati buriya aho girango uvuge ijambo ribi aho girango wumve kutanga umusanzu w'ijambo ribi so rutaho gaceceka kuko si faranga ubwe gutanga siki niyumva mu mutima wawe hari ijambo ribi wovuga kubijanye n'igikorwa umuntu akora byoruta ugececeka niyumva hari ijambo ryiza wovuga ritange kuko ijambo ryiza rirubaka rire mu muntu mutima menyesha n'abantu ko hari abantu numva bavuga ku ruhande ngo ngo Lewis ngo atandukanye n'abandi ngo Senegal ngo Karimunga na Serge ngo bintu bizagenda neza ngamba kugira rino jambo numva ngo kuba turiho turi guhumeka gucye impano ya mbere dushimira Imana kandi tugashima mu gitondana n'imugorano kuba tugihumeka umwuka w'abazima kuba uyu munsi Lewis fite umwuka mpamvumeka kuvuga ngo ntacho ntogeraho kandi bitanyuze kuvuga ngo kuri uyu nguyu ngo yenda ngo Steven ngo yabyivanzemo ngo niho byagenze neza womfashe bikihuta yenda kugegwaho ariko utanabikoze nkeretse njye nyine nkavuga ngo ndabyoroshe ariko magambo y'abantu ngo mugabanye amagambo ntabwo badufite na nyuma yo kuba muri entertainment y'ibi byose turimo ubuzima twari tububayemo tukonakomeza tukanabaho tutabibayemo nuko basetsa tugakomeza gahunda si ubuzima buri kuko n'igihe tutari tubirimo twari dukomeje kubaho bivuga ngo rero abantu badafite kuba bovuga ijambo ritanga umusanzu mu byubaka mureke kuvuga kandi abo mutekereza ko wenda ngo abantu ngo barakoroganye ntidukoroganye ari Serge turi kumwe ari Senegal turi kumwe nta kibazo urakoze ubuzima bwawe na Serge na Senegal wenda hari kubatabazi iyo ni timu yayisekere nawe tuzabuganiraho ubutaha hanyuma asoje avuga ati abantu bagabanya amagambo wumva yovuga ikibi akireke avuga iciza hari umugabo wigeze guhaguruka mu banda aravuga ngo aho kurya umunyu urya isukari rwose aho kuvuga ikibi wovuga iciza iryo ni ijambo ryiza turitahane twese dusoza reka dushimire timu ya dufashije ndavuga cameraman wacu Jacques arabikora byose nk'ubunyamakuru ndetse no kuri kamera akabikora neza rwose wakoze nawe kubana natwe reka dushime Imana dusoza Imana wakoze bagize neza kubana natwe muri iki kiganiro kizabashe gutanga umusaruro kizabashe kuvura imitima ya benshi kizabashe kugira bucubatse haba mu buryo bw'amasomo ndetse no kugubwa neza muri ubuzima kuko tubyifuza urakoze Imana habwe icubahiro n'ikuzo n'umwizina rya Yesu dusenze amen.